Mugitondo cyo kuri wa kane tariki ya 13 Gashyantare umwaka wa 2022 ahitwa mu Nkoto mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Rugarika habere impanuka ikomeye cyane yahitanye abantu benshi abandi bagakomereka. Ni impanuka yatewe n'imodoka yo mu bwoko bwa fuso yavaga mu karere ka Muhanga yerekeza i Kigali yari yikoreye ibiti aho yataye umuhanda ikagonga izindi modoka harimo kwasteri ya kompanyi itwara abagenzi Capital yari itwawe na Niyonsenga Manase itwaye abagenzi 22 aho 6 muri bo bahise bitaba Imana abandi 8 bagakomereka abandi 2 bagakomereka cyane 8 bagakomereka byoroheje. Iyi fuso kandi yakomeje irenga umuhanda igonga indi modoka Toyota Pickup double cabine nayo yerekezaga imuhanga aho umushoferi wari witwaye Rukundo Theogene nawe yahise yitaba Imana. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo CIP Twaje Amahoro yasabye Abanyarwanda gukomeza kubahiriza gahunda ya Gerayo Amahoro bakoresha isuzuma ry'ibinyabiziga ryabo kandi birinda umuvuduko ukabije. Amakuru dukesha Kigali Today Niyonsenga Manase yatangarije icyo kinyamakuru Kigali Today ko imodoka ya fuso yavaga Muhanga yikoreye ibiti yaje ifite umuvuduko munini cyane yuzuye umuhanda. Niyonsenga Manase agerageje kuyihunga biranga bibi by'ubusa iyo modoka iranga irazira bagonga ku gice cy'inyuma. Abakomeretse bamwe bajyanywe mu bitaro bya Kigali CHUK abandi bajyanwa Rukoma Hospital n'abandi bajyanwa mu bitaro bya Kibagabaga. Imana ikomeze ihe iruhuko rudashira ababuze ubuzima bwabo muri impanuka ndetse ababuriye ababo mu impanuka ukomeze kwihangana.